imvugo yiwe ni ihame, tegereza umunsi n'isaha ubwo ari data wabivuze bizashika, ntago ajya abeshya, ndetse kandi isezerano yaguhaye niyo ryatinda ntago rizaherana kubwira ngo rero tegereza wihanganye, icyo yagusezeranyije kandi ni cyiza ntabwo ari ikibi. Nguhaye ikaze ku buryo burambuye mu kiganiro Holy Evening, nkuko nari nabikubwiye, nakubwiye ko nza nkubwira uko tuza kubana n'ibitekerezo, inyunganizi ndetse n'ibibazo nabonye b'inkwakuzi barimo Ntwari Cyubahiro Douglas yamaze kudusuhuza. Douglas, Imana iguhe umugisha kandi twishimiye kubana nawe mu kiganiro Holy Evening. Ndi kumwe n'umukozi w'Imana Apostle Sostene Serukiza Mushumbagirizo des Âmes mu Rwanda. Ku munsi nk'uyu mu cyumweru cyashize twarimo twiga inyigisho yitwa intambara ya Satani ku isi, tubasezeranya ko tuzagaruka rero tureba igice cya kabiri cy'iyo ntambara ya Satani ku isi. Nejejwe no guha ikaze Apostle. Shalom. Shalom. Namahoro kabisa. Mumeze neza cyane. Turashimira Umwami Yesu. Imana ibahe umugisha kuba mwaje kubana natwe kugira ngo twongere dukomeze ya ntambara ya Satani ku isi igice cya kabiri. Yego. Twari twabwiye abantu ngo tuzareba iyo ntambara, umuntu yayirwana ate, izarangira ite. Abantu bafite amatsiko benshi, nakomeje kubona bagenda banyandikira ku mbuga nkoranyambaga. Urabona ko n'ubu ngubu hari abamaze navuga ngo baraririye, niko nyine numva ngo baraririye, bashakaga kumva uko intambara ya Satani ku isi ihagaze, uko irwanwa ndetse n'uko izarangira. Rero mbahaye ikaze. Murakoze cyane, twishimiye kongera kugaruka hano. Karibu cyane ku bari kudukurikira mwese. Ndabizi ko ari amahirwe n'umugisha ukomeye kuba Imana ibemereye ko tubana muri iki kiganiro uyu munsi. Ndabizi hari ibigufasha, kandi uko umuntu amenya byinshi niko abyirinda, cyangwa se niko abikira, niko abohoka. Kuko ubushize twaganiriye cyane twifashishije igitabo cy'Abaefeso, urwandiko Paul yandikiye Abaefeso igice cya 6 umurongo wa 10, ariko uyu munsi nahera kuri 12 havuga ngo kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe. Aha 12 mu byishuye Yohana ho twasomye kuri 7 havuga mu ijuru habaho intambara, Mikayeli n'abamarayika bibatabarira kurwana na cya kiyoka, ikiyoka kirwanana n'abamarayika bacu ntibanesha, kandi mu ijuru ahabo ntiyabakiboneka. Aha niyo twasomye tugaragaza ko intambara ya Satani atari ya none kandi atari yangiye gusa, nuko twashatse kwerekana ko yahereye mu ijuru. Ni Bibiliya bivuze. Satani arwana n'abamarayika be bose bamuyobotse bagomera Imana, arwana n'Imana bapfa icyubahiro cyayo gusa kugira ngo nawe agire itsinda ryamuramya. Noneho Pawulo we hariya hirya ngo aje kuwishurirwa, arabanga ibisigaye muhagarare mushikamye mu mbaraga z'Imana, kuko dukirana nabo sabi inyama n'amaraso. Intambara zose turwana nazo ziza mu mubiri zivuye mu mwuka. Rero iyo ugiye guhangana n'iby'umubiri gusa uzapfa vuba, byaguhitana ngira ngo n'imyaka yawe, bitewe n'uko warwanye nabi. Mbere yo kurwana intambara yo mu mubiri zubanza urwana intambara yo mu mwuka, kuko uwo shitani atateye ntiyakurwanya, ntiyanakubera ikibazo. Ariko shitani kubera atagaragara rero akoresha abantu, rero abatabizi bagahangana na bene wabo. Ariko ababizi ka Yesu yarahindukira akavuga ngo mva inyuma shitani, abwira Petero, ariko ntiyavuze ngo mva inyuma Petero, kuko yarakeneye ko Petero bagumana, ariko shitani wari wicaye muri Petero niwe yirukanye. Ibyo rero ni ibintu tugomba kumenya. Hanyuma twaganiriye nerekana neza ko intambara ikomeye yabaye mu ijuru ya Satani, ariko yari Luciferi marayika. Mu bamarayika navuze 6 bari bakomeye kurusha abandi. Abaragomye ahangana n'itsinda ry'abamarayika b'abarwanyi bayobowe na Mikayeli. Ahe ntiyabakiboneka mu ijuru, bajugunywa mu isi
no muri rwa rwobo Satani n'abamarayika bamukurikiye bose. Kugeza uyu munsi rero ntibakiri abamarayika, ahubwo nibo bahindutse amademo, amadayimoni. Aya mashitani tuvuga ibidayimoni abantu birigo bavuga barwana nabyo n'ibindi, niba ariya rero bamanutse. Ibyo benshi hari abita abadayimoni bakagira ngo none babone injangwe, n'abadayimoni babone ipusi, ibihunyira, n'abadayimoni babone utuntu bene utwo, bakumva ko ari biriya. Ariko abadayimoni ni rya tsinda ry'abamarayika bagomanye na Lusiferi, bose bakajugunwa mu isi, nibo bahise bahinduka abadayimoni, noneho babaye abanzi b'Imana n'abanzi b'abantu b'Imana. Aposo, unyemerera ukiri aho ngaho, hari ibyo tujya twumva ukumva ngo iriya pusi ngo irimo abadayimoni, cyangwa abadayimoni ngo bari muri iriya pusi, ngo bari muri ririya tungo. Njya numva nk'abanyarwanda hari ihene twajyaga tubona tukirabona kutongo ntituzayikubite ngo irimo amadayimoni ngo wahita upfa, n'izindi tujye tubona. Ntago ho watubwiye ko Satani akorera mu bantu, ntashobora gukorera muri ayo matungo cyangwa izo nyamaswa? Ni umuhanga uzi kurwana cyane, ntacyo atakoresha, nabyo arabikoresha. Hari igihe kubera ko we ntiyigendera cyangwa se akwatake, ariko iyo arinze akoresha ibigaragara, ipusi ariyo njangwe cyangwa se imbeba cyangwa se ibihunyira cyangwa izo hene n'ingurube, tuzi ko hari amademo yarari mu ngurube cyangwa ibintu bene ibyo ngibyo. Ingurube zo amademo yagiyemo nayo Yesu yazoherejemo, ayakuye muri urya muntu. Hanyuma biriya bikora, ubundi Satani yakwatatse akakunanira, akabona ntayagusingira, kubera ko utamubona, ari umwuka utawubonye kandi utawiteze, utanashaka guhangana nawo. Iyo abona aho bitafashije, bidakunze, nicyo gihe yitiza ikintu kigaragara. Nukibona ukakibonamo isura y'ubushitani, biraba bishobotse abonye inzira yo kukurwanya. Ariko nubwo yakorera mu nyamaswa, ariko ya nyamaswa we ntuyibone mu nzira y'ubusatani, naho ntagirira imbaraga zo kugukora ibyo ashaka, kuko ntiwamubonye muri iyo nyamaswa. Ariko mu gihe injangwe wamaze kuyita dayimoni ukabona ni muziri, icyo gihe arayikoresha mu buryo buhanitse, kugira ngo, kuko icyambere Satani ntawe aza yataka gutya kumugara. Icyambere iyo ashaka gukora ibyaha arakunegosiya, yabona utangiye kwemera ibyo byaha, abanza kwereka ubwiza bwabyo, ubusambanyi ni bwiza, kunywa ni byiza, yabona urabyakiriye, agahita rero abona uburyo bikwinjizamo ari uko wabyemeye. Ariko iyo ashaka kukwataka ngo agutera amademo, akurwaze, akwambura ubwenge, guhindura ikintu, barya barwara ibisazi n'ibindi, barya ntakoresha kunegosiya, akoresha iterabwoba. Iterabwoba rinyuze hehe? Ashobora gukoresha bimwe mu binyamaswa utinya, kugira ngo yiyambike iyo sura, none arotorota ibyo. Noneho iyo aciye mu kubirota kwawe, abarubwira ngo aguterorize, aguhahamure, bitume noneho ejo nuhura nabyo nubibona amaso y'umubiri, urapfa. Uhita uvuga, uzi ko nanabirose. Umuntu agahamuka akaba ukuntu, noneho ugasanga no kurwara akamwumva atangiye kumera nabi. Ziriya nyamaswa zose azikoresha mu nzira gusa kugira ngo aguterorize, akoresha iterabwoba. Kuko iyo uyibonye uhita ugira ubwoba. Iyo ubwoba bwinjiye, demo zirinjira, zirakwinjirana. Kandi nizijya kukwinjira, iyo nyamaswa ntikwinjiramo. Nimba yaguterorije akoresheje injangwe, akoresheje imbwa, akoresheje iki mu kubirota no mu guhura nabyo, ariko iyo aje kwinjira sibyo byinjira, hinjira ya mademo, zijya zigasigara ari zo kuguteroriza gusa, ziguma ari iziterabwoba. Nicyo gituma uzazumva mu madirisha, uzazumva hejuru y'amabati, uzazumva munsi y'igitanda, irya gusa, irya yose ni terorisme. Agira ngo gutere ubwo umutima awuhahamure, kugira ngo noneho zijya zinjira zitari mu njangwe, zibona uko zihita zinjira byoroshye.
noneho ugasanga nicyo gituma n'abantu benshi vraiment amadema bamereye nabi kandi aciye mu bintu bigaragara babonesheje amaso. Ibyo ndabizi nanjye byigeze ku mbongikizwa byaranteraga bije mu binyamaswa ibintu bende ibyo, ariko maze kumenya intambara y'umwuka uko bayirwana narabitsinda binesha pepepe mu buryo ntacankanga ntacantera ubwoba ntajyagira gute, kuko mpita mvuga toke nimbuje uri injangwe dayimoni, njyewe mpita nyibwira toke nje muri njyewe harimo intare, kandi nta intare irahunga injangwe. Intare ni umwami w'inyamaswa zose. Seke inyamaswa yose akoresha mpita nyereka nkayibwira ko muri nge nanjye harimo rero intare nayo iryamye muri je. Kristo ni umwami, niwe ntare yigeranije n'intare, kandi yatabaraza nawe mu shusho y'intare. Ni muri ubwo buryo. Hari ikindi kibazo wenda Apostle utarava aho ngaho unyemerere, nk'ayo matungo cyangwa izo nyamaswa akoresha, habo nk'igihe bagiye batubwira ngo uramutse ngo iriya hene ngo uyikubise cyangwa uyiteye irimo yona nk'imyaka, ngo wahita ngo upfa ngo akaboko ngo kagumayo, biriya bintu byaba koko cyangwa ni ukubeshya? Mu gihe wabyemeye, mu gihe byabaye ukuri bigahinduka ibyize, bigahinduka impamo muri wewe, biriya biraba. Hari benshi abikoze kabisa yikubise ashobora kugira ibibazo. Njye narabonye umuntu agahita akaraba agahemburwa ari uko abasenzi bamugezeho, bene uko, cyangwa yandi akamugara akaboko, bene uko, bitewe n'icyo kintu kubera ko aba yagikubise. Ariko mu gihe utabyemera, mu gihe utabihaye agaciro, mu gihe utabitinya, icya mbere ni ukudatinya, icya kabiri ni ukutabiha agaciro, icya gatatu ni ukubisuzugura, habe n'ubwo wagikubita ntacuba na kimwe. Ariko mu gihe wabyemeye biraguhitana, kuko hari umuntu uvuga gusa ngo uhuye nabyo unabirebye cyangwa ubikubise, warabyemeye birakubaho. Kuko Satani akoresha ibyo umuntu aba yemeye ko ari ibinyembaraga. Tutaragera wenda muri ibi byo kubirwanya no kubinesha, nari kiri ku ntambara ya Satani na systeme y'ingene yubatse, ingene arwanya abantu, kuko nerekanye ko Satani yari marayika ukomeye, aragoma arajugunywa mu isi ajyana n'abariya bose bamukurikiye, arangiye ahita panga urugamba, arabanga ijuru narikuwemo, ariko isi nzayigarurira, nzakora ibishoboka, isi izaba iyanjye, n'abazavuka mu isi bose abo bazakorera njye ntibazakorera Imana. Ubu umwami w'ijuru n'ibiri mu ijuru, ariko ibiri mu isi nzabyigarurira. Ugiye kubireba neza, n'abahanga mu by'umwuka barareba akagenzura, ugasanga igice kinini cy'abatuye isi bari kuri kote ya Luciferi, ntabwo bari kuri kote ya Kristo, ntabwo bari kuri kote y'Imana. Bigaragarira he? Kuko Kristo yarabivuze ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Ikigaragaza ko turimo ni imbuto. Iyo ufite imbuto, ingeso ni ibikomoka kuri Luciferi, imbuto ni izikomoka kuri Kristo. Ingeso zose abantu bibitseho ni ibigaragaza kote bariho. Tibisaba ngo ushakishe ko umuntu umenye ngo abamumana cyangwa ntabamumana, ibyo akora biramuranga yabo. Noneho harangije aravuga ati kugira ngo abantu batazancika habe n'umwe ngo azagende, reka mpange igisirikare cyanje kiwe cya Satani, ingene nzahakikisha ko isi nayigaruriye. Aravuga toke ngewe nzaba umwami, nzaguma muri kapitale yanjye, kapitale yiwe, ibirindiro bye biri kuzimu, ahantu yibereye muri biro santarare ya Shitani. Hanyuma aravuga tugira ngo mbishobore, hambere ngomba gushira arume, ingabo zirwanira mu kirere zikagomba kuba zihari. Izo azishiraho, izo zishinzwe iki? Amademo. Paulo yabivuze hariya ngo turwana n'abakuru n'abatware bategeka isi y'umwijima ngo n'ahantu ho mu ijuru. Abo rero bari aho ni imyuka ya Satani yashize. Ubyibuke ko navuze ubushize kuwa gatatu ko Satani afite ukuntu yigana Imana mu myuka yigabuye mu bice bitatu, yiremera ubutatu. Afata navuze uwitwa koyikoyi, ni umwuka wa Satani, nawe ugize ubutatu bwe, niwe akorera, yashize mu kirere, ayoboye ingabo z'abadayimoni bose barwanira mu kirere. Izo zirahari. Abo bashinzwe ibintu bibiri gusa mu kirere, nicyo bashinzwe gukora. Abo
icyambere mishe yabo ya mbere ni ukuhagarara mu mayira yose y'ikirere kugira ngo bagerageze gufata bahangane n'imyuka y'abapfa bose, ntihazagire n'umwe yahushuka ngo azabashe kwinjira muri paradi cyangwa aje mu bwami bw'Imana nananira ingabo zirwanira hasi. Tugomba kumufata twebwe, amadayimoni arwanira mu kirere agomba kumufata. Izo nibyo ushaka gusanga urwandiko rwa Yuda agira verisi imwe, igice kimwe gusa. Ndibaza uhereye ko kuri 6 haravuga ingene nanone Mikayeli yamanutse kurwana na Satani bapfa intumbi ya Mose. Mose uri yamaze kugwa mu butayu, Satani yahise yohereza ziriya ngabo zirwanira mu kirere, zakoze ibishoboka kugira ngo ziri imbere zigarurire intumbi ya Mose, aho kuvuga ngo ajye mu bwami bw'Imana bamutware aje kwa Satani, kandi bahagaze ku mategeko y'Imana bavuga ngo Imana yaramubwiye ngo zakora ibi n'ibi, yamubwiye ngo akubite rimwe yakubise kabiri. Iri ni ikosa yakoze, biranditse ngo uzacumura ku mategeko uwo agomba guhanwa akaja kwa Satani. Satani rero tubi n'uwanje, ariko ntiyamenya ko ubuntu bw'Imana burenze ibyaha by'abantu. Ubuntu bw'Imana nibwo bwaje kumurokora. Imana yavuga ati kameme nubwo yacumuye kuri ririya, ariko Moise umutima we nturamvaho, aracyari kuri kote y'Uwiteka. Nico yakoze ashaka kugikora mu guhubuka no kutamenya, ariko ntaco yakoraze. Nico cyamurokoye marayika araza kumurwanira Mikayeli amwambura ariya mademo. Bivuga ngo aba nico bashinzwe. Ndasobanura nshingiye ku gatabo k'umugabo wanditse witwa Samuel Magesa, wayishuriye intambara ya Satani yose arayandika mu gatabo. Abakunda gusoma ibitabo by'Abatanzania b'abanyamwuka ba kera, kuko urabona muri East Africa kera uzi ko reve ya kera yagiye ihindura muri aka karere kose, yavaga kenshi yaturukaga muri Tanzania ku bintu byo kuramya no guhimbaza indirimbo z'Imana. Nibo ba mbere bakompoje indirimbo muri East Africa zihimbaza Imana z'amakorari n'ibiki, nibo ba mbere. Habe no kwandika ibitabo bivuga ku by'Imana, bamaze imyaka myinshi barabyanditse. Abandi n'ubu nyine bahe batangira kwandika no guhimba indirimbo, ntugire ngo birarenze imyaka, kibirarenze imyaka 30 muri bino bihugu bindi, ariko bamaze imyaka nka 60. Yanditse agatabo kitwa Ole Ulimwenguni mu Giswahili, mu Kinyarwanda bivuga ngo ishano kwisi, asobanura intambara ashingiye mu byesho na 12 havuga ngo wasi ubonye ishano nawe wanyanja ubonye ishano ko abamanuki afite uburakari bwinshi. Niwe wabyanditse aravuga ngo uyu koyi n'ingabo ze bashinzwe kurwana gusa no gufata imyuka y'abapfa bose kugira ngo babanyuruze babatware muri Gehinumu aho kuja mu ijuru. Icya kabiri, bashinzwe kwimira amasengesho yose y'abasenga mu isi ngo adatambuka ngo agere ku Mana bayagarure. Ngaje kwandika arabango koyi yandikiye itumanaho ry'aba badayimoni uko yabisobanuye, yasanze bagira communication iteye ubwoba, ariko inyura mu kwandikirana. Sinzi ibyo bakoresha ariko barandikirana. Avuga ko yandikiye Ibilisi wo kwisi yoboye ingabo zirwanira ku isi, umwuka wa gatatu wa Satani. Uwa mbere ni wa Satani, wa kabiri ko wa gatatu ni Ibilisi. Aramwandikira aramubwira ngo kubwira inkuru yabaye, atuzi ko ari umukozi w'Imana yari yarababujije amahoro aho ku isi abatwikije amasengesho. Ariko aramwandikira ngo ngushimiye umurimo mwakoze, ingene mwamugushije akaba yarataye gusenga no kwizera, agatwarwa n'indamu no gukunda iby'isi, impiya n'amafaranga, akagera ugatakaza umuhamagaro n'amavuta, agapfa ari mu irari ry'amafaranga atakiri mu mbaraga z'umwuka. Atuzi ko namufashe yapfuye atagiye mu ijuru, tukaba twamunyuruje twamutwaye. Ngamara aravuga ngo nagiye kurunguruka ku rwobo rwa Gehinumu ngo ndebe ingene ababazwa muri Gehinumu, bamwakiriza amahiri, bamwakiriza ibyuma, bamukubita, bamwakiriza mutwika. Ati umuborogo aboroga, ati kugeza ubwo naje numvishe ndababaye. Ndavuga ati nubwo ababazwa ariko natwe tuzababazwa. Ibilisi aramwandikira amusubiza aramubwira ngo nshuti yanje koyi. Uwo mugabo yanditse mu Giswahili aramubwira ngo usia wabihishuriwe, aramubwira ngo usiangaishwe na mambo yajayo,
ntiwite ku bizaza kera, ngo nukomeza kubitekereza biragutesha inshingano shitani yaguhaye, bitume uta umurimo wawe wibaza ku bizatubaho. Byirengagize ubarwanye wivuye inyuma. Aha, nari mvuze ko misiyo yabo ya kabiri no kwimira amasengesho. Nibo babandi muri Daniyeli igice cya 8 cya 9 10, hariya Daniyeli yasenze ibyumweru bitatu. Bavuga ngo ubwami bw'Ubuperesi bwitanga ibisubizo ntiyabibona, kugeza bohereje Mikayeli kurwana ibisubizo biraboneka. Buriya ubwami bw'Ubuperesi mu buhanuzi ni puissance satanique za koikoyi n'ingabo ze zirwanira mu kirere. Bimira ibisubizo kandi yasenze, hakentervene undi mu marayika akaza gutanga inzira, ibisubizo biraboneka. Aha, ni bibiri bashinzwe kugeza n'uyu munsi wa none. Iyo twese dusenze, izo ngabo ziri mu kirere zirasamye gufata ayo masengesho no kuyamira no kuyanetraliza. Reka nkubwirike, umuntu abasenga bose, urabizi ko batuye ku isi bose bazabasenga. Hari uwizera Imana, hari utayizera, bafite ibindi bizera, hari abasenga ibiki, hari abasenga Imana imwe rukumbi, hari abasenga Imana mu butatu, bariya bose iyo basenga amasengesho yabo barayarwanya mu kirere. Hanyuma uko bayarwanya rero, isengesho badashobora ni rimwe ryabananiye gusa, ni isengesho y'umuntu yasengeye mu kuri no mu mwuka byonyine. Rimwe Yesu yavuze muri Yohana 4 kiriya gice ugisomye niba ari 24 sinzi ukomeje, yavuze ngo igihe kirageze kandi kirasohoye. Muri disikuru ya Yesu areba uko intambara ya Satani isaze mu isi, aravuga ngo mbabwire aya makuru, Imana ntizakumva ngo nuko wayisengeye ku musozi, ntizanakumva ngo nuko wagiye Yerusalemu mu masengesho, ntizanakumva ngo nuko wagiye hehe. Arababwira ngo igihe cyasohoye ko abasenga data bamusengera mu kuri no mu mwuka gusa. Aba ni b'Imana ishaka. Paulo nawe mbaje kwandika mu ndwara z'umwuka, ziriya arume tugomba kwambara tugangana na shitani, iya 7 ya nyuma, yaravuze ngo musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga. Gusenga bigira strategy nyinshi zikoreshwa. Sekaravuga ngo ukundi gusenga kose kutari mu mwuka nubusa, barabifata bakabihindura ubusa. Ukibaza ngo warasenze, ugategereza ngo warasenze, ugahebura. Ukibaza ngo byagenze gute, naho kumbe ingabo zamaze guhagarara zabifasha. Iyo dusenga twese dufite tiyo zirahari hano imbere yanjye. Iyo nsenga tiyo yanje amasengesho anyuramo, nawe yawe irahari, n'undi yiwe, zose zikaja guhurira mu munara umwiriya hejuru bigana ku Mana. Rero bahagarara gukontorora irembo ryawe, irembo ryande, irembo ry'umunyamwuka wasengeye mu mwuka. Iyo ntibashobora no kwikoraho. Amasengesho y'umunyamwuka asohoka mu kanwa ke ari umuriro utwika. Ndetse gituma nza none niyo dusengera abantu barwaye badayimoni n'ibishitani, bakunda kubanzana basaze bagize gute bene. Upfa gusenga bavuga gusa ngo ndavuga ngo mu izina rya Yesu imyuka mibi nishe. Kurya uvuze gusa cyangwa iyo birebe, hari n'igihe ndasenga ushaka umuntu uhawe gusa nk'abantu ngo mu mbaraga z'umwuka dayimoni ndabatwika, umuntu agashaka ikubita hasi n'ubwenge bukamuvamo, zikavuza induru zikavuga ngo witwicara ubitureke. Niho umenya rero, hari uhita umenya ngo ni mu mbaraga z'umwuka. Ayo niyo yonyine batagarura, ariko yandi yose barayagarura. Aha, uyu rero ni izo mu kirere zishinzwe guhangana n'imyuka y'abapfuye ngo bataja mu ijuru babanyuruza. Uwapfuye yizera Kristo, nicyo gituma Bibiliya ivuga ngo hahirwa bapfa bapfira mu mwami wacu. Iyo udapfiriye muri Kristo barakunyuruza nta na problemi habaye, nta n'intambara yabaye. Ariko intambara yabaye ku ndumbi ya Moise, niko biza biba no ku ntambara y'umunyamwuka wese yapfuye. Bagira ngo barikoze bagasanga daboro ni y'umunyamwuka apfuye, ni ibirimi byakumuriro, amagare n'amafarasi amuriho niyagenderaho, tibashobora kumwitanga. Ariko umuntu upfuye adapfiriye muri Kristo Yesu, batwara nka kurya watwara ibibabi n'ibindi bintu byose, baregeranya bakarunda bakajya kumena Gehinomu. Keretse gusa
nicyo gituma Bibiliya bivuga ngo hahirwa abapfapfira mu mwami Yesu. Hirya ya Yesu barayora bagatwara. Urakoze cyane urimo tubwira uko igisirikare, reka tukite igisirikare cya Satani cyubatse mu kirere, hari koyi n'abandi bamufasha. Utubwiye ko bashinzwe gukumira amasengesho yacu ngo atagera ku Mana, ndetse n'iyo umuntu apfuye barwana no kugira ngo roho ye itajya mu ijuru. Amasengesho umuntu yasenze iyo yagarutse ashobora kubimenya? Hari ababimenya, hari abantu asenga nawe ubwe akumva ntibipasa, akumva ntibigenda, akumva connection ntayihari. Ariko umuntu usenga connection ari n'utarimo ntibasa ntibahuye. Iyo uri muri connection urasenga ukumva ijoro rirakingutse, ukumva biragenda, d'abord ugasanga no ko haraza n'ibindi utapanze gusenga, ukumva uri kurasa n'usukwamo nawe ukabisuka. Icya kabiri ukumva presence y'Imana irahari, ukumva ikindi cyane kibigaragaza, wumva ibyishimo bikuzuye, ukumva uranezerewe, ukumva kabisa hari rezo ibintu birapasa. Ariko iyo atari ko bimeze, iyo bayakubise bayitanze, urumva wenyine urumva ko hari nk'igipurafo bigonga bikagaruka, ukumva pe d'abord ukumva urushe vuba, ukumva n'ibyo usenga biragukamana, ukumva nta revelation ziri kuza. Uzamenye ko intambara yagukomeranye. Ariko iyo umuntu ahagaze neza mu buryo bw'umwuka urabyumva, ugeraho ukumva duhaye usenga ahubwo uri kurasengeshwa. Ariko iyo byabuze urabihata ukumva ntibipasa, naho haba hari ikibazo. Intambara yo ku butaka rero iyobowe n'uwitwa Ibilisi, ari wo mwuka wa gatatu wa Satani. Wewe arwanira ku isi, niwe urwanira mu bantu hano ku isi, abarwanya mu nzira zose zishoboka. Amaze kubona ko intambara ikomeye ku isi cyane, Samuel Magesa wanditse intambara ya Satani yabonera umuguni, iwe yavuze ngo Ibilisi amaze kubona ko intambara ikomeye, ngo hatangiye mu isi kuvukamo abantu bafite karakitere y'ubumana no kubaha Imana, yaravuze ngo ibintu sinzabishobora cyane, ngo abona batangiye gukoresha ibyanditswe byera, abona bafite imico idasa n'iy'abandi, urukundo nirwo rubuzuye, ubunyangamugayo, gukunda gusenga no gushaka Imana, guhunga ibyaha n'ibisa nabyo, kandi batangiye kubwira abantu inzira y'ijuru. Aba badutse, yaravuze ngo ibintu birahindutse. Yandikira Satani ngo nyongera imbaraga zirenze zari zihari, kuko hari abantu b'abapinzani bacu bahagurutse bateye ubwoba. Utanyongeye imbaraga ntibishoboka. Umve rero gusaba ikintu, nyohereza bishobotse abakomanda barusha abandi gukomera bamfashe intambara. Satani yise amwohereza abakomanda 6. Abo aribo bayoboye abandi bose ku isi, bayoboye amademo yose arwanira ku isi, kugira ngo bashobore guhangana n'urugamba uko rumeze. Agiye kumwohereza, amwohereza uwa mbere yise ngo ni Amiri Ragayi, witwa Ragayi. Ragayi ashitse iwe aza yahawe misiyo imwe mu isi y'ikintu kimwe agomba gukorera abana b'abantu ku isi. Baramubwira ngo ko abubaha Imana batangiye kwaduka mu isi, wewe tuguhaye misiyo imwe, ugenda utera abantu ubujiji bwo kutamenya Imana no kudashaka Imana no kutiga Imana. Abantu bareke biga ubwenge bwose bw'isi, abantu bareke bamenye ibiri ku isi n'ibiri mu nyanja, bamenye ibiri mu birere, bamenye n'ibiri mu kwezi, bamenye ibiri ahantu hose. Ariko abagerageza kwiga ubwenge bose bo mu isi uko bashaka ubwenge, ariko uzabima gushaka kumenya Imana, bazamenye ubundi bwenge bwose, ariko ubwenge bwo kumenya Imana ntibukigere bubageraho na rimwe, ububambure. Uyu yarabikoze kugera igihe ngo bamwongera ipeti mu bwami bwa Shitani. Baravuga ngo uyu mugabo ateye ubwoba, uyu mudemo, uyu mukomanda wa Shitani, kugera ubwenge buzamuka muri raporo ye, kuko bose batanga raporo kwa Shitani, ripoti yo bagiye kuyitanga. Yaravuze ngo abanyabwenge barusha abandi mu isi kugira ubwenge, n'abahaye biga ubwenge n'abashaka. Uko umuntu azamuka mu bwenge, yaravuze ngo niko ngenda muzimyamo kumenya Imana.
ati nicyo gituma abanyabwenge n'abasava b'isi benshi ku isi batazima batanemera kwibaho. Uzabireba uko umuntu azamuka mu bwenge n'aba basava n'abahanga niko barushaho guhakana ko Imana itabaho. Uyu ni we wabikoze rero. Icya kabiri, atera ikindi kintu aravuga ngo abantu bagira inyota yo gushaka ubwenge. Umuntu azashaka ubwenge avutse, abushaka akuze, abushaka arongora, abushaka abyara, abushaka ashaje, ngo baze baruha barinde bapfa bagishaka ubwenge. Mu buryo bw'imiterere y'ingene Imana yaremye umuntu, hari imyaka yo gushaka ubwenge no gushaka ubutunzi, ariko wagera ahantu umuvuduko wo gushaka ubwenge n'ibindi ukagabanuka, hakaza umuvuduko wo gushaka Imana kugira ngo uzasaze upfa, uzapfire mu Mana ushaka Imana udashaka ubwenge. Ariko muri raporo yaravuze ngo kugeza ubu umuntu arinda apfa imyaka 100 irenga akihaye yiga yirirwa mu bitabo no mu bindi, aha yiga ubwenge bw'isi atagifite n'icyo azabikoresha. Umuntu ufite imyaka 90 afite ibindi byinshi akigiye gukora mu isi, ngo abantu akaruha agafasha ubwenge ariko adashaka Imana. Muri Yakobo 3 kiriya gice 13 kagenda haravuga ubwenge buva ku Mana n'ubwenge bw'isi butava ku Mana. Icyo gihe rero iyo bitabaye gutyo niho ubona ko haba hari ikibazo. Uribuka icyo Yobu yaravuze ngo 28 yavuze ngo dore kubaho Uwiteka nibwo bwenge, kuva mu byaha niko kujijuka. Ariko iyo warabicurika abantu bashaka ubundi bwenge, Imana bayikuramo. Nicyo gituma uzarebe abanyabwenge benshi ku isi bapfa bashaka ubwenge, bapfa batazi Imana kwibaho. Uwo yakoze imirimo ikomeye, uwo ni Ragari. Yohereza umukomanda wa kabiri uza kumwunganira, uwo yise ngo ni Jemedari Zihaka. Jemedari Zihaka uyu ni umukomanda wa shitani nawe utoroshe. Uyu mugabo yejuriwe yavuze ngo iwe ageze mu isi ngo niwe wateye inyota mu batuye isi. Iwe washinzwe kimwe gusa, gutera ubusinzi n'inyota y'inzoga ku rwego rwo hejuru. N'uyu mudayimoni ubitera agatangira porepora, akazamura abantu, akakuzamura, akakwatsa rero akagutamwo ngo mu muntu akashiramo igikono c'umuriro atazi ko kimubamo. Mu buryo umuntu ashaka kunywa inzoga akicara aha akanywa inzoga ya mbere, iya kabiri, iya gatatu, iya kane, uzandebere nta muntu baha igikombe c'amata ngo cya kabiri, cya gatatu, cya kane, cya gatanu ntibibaho. Umwe 3, 4, 5 umuntu akaba ararangije akaja kuryama. Ariko inzoga yanywa saa 2 akageza saa 10 zo mu rukerera acicaye hasi. N'iminsi 3 ngo harabayimaje. Iminsi 3 umugabo arayimara yicaye pe mu kabare mukira bahayanywa inzoga, nta bico bimubwiye. Kandi gitangaza njyewe nigeze kwibariza umwe, ni gute ko bavuga ngo uramukamara dejour, none uramukongera ukanywa bugacunga ukirigunywa ubura uzishira hehe? Aramwe ngo ntaho nzi, ibindi biryo ndarya sinde, ibiryo mbihaga vuba, n'ibiraho n'icyayi n'udutasi 2 mbanuba amazi, amata arambwira ngo ibirahuri 2 by'ikivuguto mbanahazi. Ariko inzo ntibishoboka, ndanywa ngararanywa ngirigwanywa sinzi nanje kimbamo. Kuko nge nari intambara yo nahise menya ko uyu igikono kiriya gikono cy'uyu Jemedari Zihaka, uyu mujenerali wa shitani, menya ko iki gikono yamaze kugiterekamo. Umuntu aba yaka atarazibona nta mahoro agira, haba nubwo wamufungirana ntibikunda. Uyu rero niwe ubitera. Misyo ye ni ugukundisha abaremwe bose inzoga. Icya kabiri, systeme yo kumenya uburyo mu isi mu bihugu byose abashiraho systeme zo genda bashinga buba utubare. Muri raporo yatanze yaravuze ngo misyo yanje ndashaka ko buri muhanda wose, buri nzira yose igomba kuzibaho akabare, n'ibinaba ngombwa hagati y'inzu umuntu nagira intege nke yananiwe kuja kure ntakarenga inzu 6 ataragera hari akabare, kugira ngo bazinywe biboroheye zibajye hafi, nibiba ngombwa no mu mago baze bazishiramo.
kugira gusa ngo batarara batazinyoye, adashaka kumara umunsi atazinyoye. Uyu nicyo ashinzwe gutera inyota y'inzoga mu batuye mu isi, nuko hagomba kubakwa utubari isi ikuzura kugira ngo abantu bakunde banywe mu nzira zose zishoboka, abahindura abasinzi. Kandi uyu niwe utera ubusinzi bukabije. Uyu mudayimoni ni nawe utera n'umwuka w'ibisazi, kubera ko uzabirebe, nkunda kubibona iyo mvuye mu ntara mu nyigisho mu biterane, cyangwa iyo nagiye kwigisha muri kaminuza y'u Butare, iyo bafite amakonferanse, iyo barangiza minuit nkahita nitahira, katsi imodoka ngataha. Saa 8 nkazambura n'abantu mu nzira bahe bagenda uko. Nigeze guhura n'umukecuru saa 8 wenyine arampa ahagarika imodoka, akaduhagarika, wagira turahagarara, akabona agenda uku, ndeba none mbaza abandi, ese uyu bamwe baravuga ngo no afite ikibazo cy'ibisazi, abandi ngo ya warasinze. Biraducanga, turaharira twese tuyoboka icarico. Nicyo gituma uzabona umuntu ufite ikibazo cy'ibisazi n'umuntu yasinze ntiwabatandukanye. Biraborohera kuvuga menshi bombi, biraborohera gutukana bose, biraborohera kurwana vuba, biraborohera gukura imyambaro bakagenda bari gusa, biraborohera gukora ibyo yakora byose. Ku muhanda yahagaraga akora ibyo ashaka, ntaco bimubwiye. Ufite ikibazo cy'ibisazi nawe arabikora, n'ufite ikibazo cyo gusinda nawe arabikora. Mbese uyu niwe bitera byombi, gusinda bikabije, umuntu agatubwe agakora ibyo atazi, n'uyu mwuka mubi wo gutera ibisazi niwe bitera. Yohereza uwa gatatu uza kubafasha, iwe yitwa ngo ni Generale Yashiki. Generale Yashike ni umudayimoni, mukomanda wa shitani, nawe iwe yaje kwakira bariya, iwe azana systeme ye, aravuga ngo ngewe nzahakikisha ko nzatera irari ritigeze kubaho mu bagabo ryo gukunda abagore no gushaka abagore benshi. Nta mugabo nzemerera kunyurwa n'umugore umwe, bibaye ngombwa azarongora benshi, nibinanirana arongora umwe agire benshi bibanga batazwe. Uyu muri raporo bagiye gutanga bose imbere ya shitani, iwe yaravuze ngo ngomba kongerwa grade, nakoze igikomeye mu isi. Abagabo bafite irari riteye ubwoba. Aravuga ngo igituma nsaba iyi grade, aravuga ngo muzi ko nashoboye n'igihangange cy'umuntu utarusanzwe mu isi ari we Salomo. Mu gatabo ka Samuel Magesa biranditse ingene yabonye muri ryo yerekwa iyo raporo ikorwa iyo nama iba ikuzimu. Aravuga ati ninge wateye umwami Salomo, wakundaga Imana by'ibisazi, wubahaga Imana birenze, ndabimwambura koresheje gusa ikintu kimwe, kumuterera ry'abagore, kugeza agira abagore 700, ishoreke 300, yuzuza abagore 1000. Kandi bose bazana ibigirwamana. Salomo aruha tumurongo, aravangirwa, aracanganyikirwa. Ati Imana ya Isirayeli, atangira gusenga imana zivangavanze. Yaje kugarurwa n'ubuntu bw'Imana, ariko byari bikomeye. Uyu nicyo akora. Ibi bintu ubona umwuka w'umaraya ni umujenerali yitwa Ashike abutera mu isi. Aposo unyemere, ndabona iminota isa naho tugeze ku musozo, dushyireho igice cya gatatu, kuko ndabona abantu benshi bakomeje kugenda batubwira ko inyigisho bayikunze. Hari uwitwa Jeanne Rusagara wenda unanditse ubutumwa bwihariye, turaza kubukugezaho nyuma y'ikiganiro. Hari nk'uko wabitubwiye, babarwanyi hari uwo mu kirere, hari koyikoyi, hari ku butaka cyangwa ku isi Ibirisi. Tubonye ko yabonye amasengesho akomeje kuba menshi, n'ubukristo bukomeje kwiyongera, asaba ubundi bufasha bamwohereza abajenerali 6. Warugeze kwa 3. Reka turebe uwa 4 utwemere tujye dusoza, none tuzagaruka igice cya 3, kuko ya ntambara namwe twasezeranje abantu uko izarangira, iminota ndabona ibaye mike cyane. Tuzashyire igice cya 3 ku munsi nk'uyu nguyu, tuzagaruke. Reka mbasomere aba 3 basigaye, kuko ni ingaruka. Tuzavugana wenda ku gice cya nyuma, ingene abangaba byageze ahantu babona birabananiye, baboherereza abamajoro 10 b'abadayimoni baza kubafasha urugamba rwa nyuma. Abangaba bo ni itsinda rya mbere ry'abajenerale bari bayoboye intambara.
harimo undi witwa ngo ni Tamamu, yitwa ngo byifuzo rari ry'umubiri. Uyu we ngo yaje gutera abantu kugira kwifuza ubutunzi, ngo abantu bazashaka ubutunzi baruhe bacangagikirwe. Kandi iwe muri raporo yaravuze ngo nzaza mbatera no mu nzozi, umuntu muroteshe yatunze niba ucacangagikirwa bura amahoro, ashake akora iyo bwakabaga n'ibimunanira yibi. Abantu batangire icyo gituma abantu barimo kwica abandi ngo babambura ibyabo, abantu bagakora ibidakorwa ngo ariho bagira gute. Uyu yakoze ibintu bikomeye mu isi, yarayihungabanije, ariko ntiyabishoboye kubarangiza bose. Yatunguwe ngo n'ijambo ryanditse mu mubwiriza ryamubabaje, ryanditse mu mubwiriza aho yabonye ijambo ry'Imana bandika ngo byose ni ubusa, iby'isi ni ubusa. Ngo abona hadutse abantu mu isi bahaye bagenda bavanga iby'isi ni ubusa, tuzarya bike dutunga ibidukwiriye ariko ntituzahemurwa nabyo. Aba baramubabaje. Akurikirwa n'undi witwa ngo ni Brigadier Shuguri. Uyu ni generali waje gutera imiruho ku isi. Abantu bazaruhe, akora amanywa, akora umugoroba, akora ijoro arareyo, kugera ubwo umuntu ahinduka umuruho gusa, n'iminota 10 yo kuvuga Imana no kwambaza Imana bazayibure. Uyu ni miruho ntako atagize mu isi. Cyane cyane turabona ibihugu bikomeye ku isi za Amerika n'ahandi, uvugana n'umuntu aravuga ngo singibona n'umwanya wo gusenga na Bibiliya ntakisoma. Kubera iki? Arakora igitondo agakora akagira gute, ijoro akarara yagira gute, ibintu bakavanga bene uko. Ariko nanone n'ahandi ntibagire. Niho nigeze kwandika agatabo k'intambara ya Satani, ndavuga ngo mu muntu hari icobo kitazacuzura, haba nubwo batekeramo umujyi wa Kigali tiwakuzura, wakenera Washington. Ikiza cyuzuye icyo cobo ni kimwe gusa, iyo Yesu Kristo yashizwemo. Yesu atarajyamo iby'isi ntibyahuzura. Wa gatandatu ariwe wanyuma muri iri tsinda ry'ababoherejwe n'uwitwa Mashindano. Mashindano yavuze ko ni general shitani utera impari sinzi uko nazivuga, impaka utera impaka abantu, kugira impaka, guhorana impaka. Uyu ntiyemera ko abaganira bumvikana. Uyo yinjiye mu rugo, umugabo n'umugore barinda basaza batarumvikana, taco bavuga ngo bacemeranyeho. Niyaje agatera igihugu mu gihugu benshi kugira ngo bazumvikane ni kibazo, aba bavuga ibi bakavuga ibi, ugasanga akunda kurema ama opposition mabi kandi aza gusenya gusa ibyiza byubatswe mu gihugu. Uyu rero nicyo akora, mico ye gusa no gusenya ibyubatswe byose ahageze hose. Nico gituma abubaha Imana baramwirinda, bakavuga ngo tuzarinda iby'Imana yaduhaye, turinde n'ibyo byubatswe. Ariko tabura opposition, tashobora kuyibura. Akunda gukoresha kugira ngo ize gusa kudestabiliza no gutera abantu ruhagarara, kutumvikana. Haba nubwo wakora ibyiza bimeze gute, arakuremera babyanga gusa n'ababirwanya, kugira ngo hazahoreho gusubiranamo kw'abantu, biruhe bibyara ubwicanyi mu bantu. Urakoze cyane Apostle, unyemerere dusoreza ahangaha inyigisho y'uyu munsi. Tuzongere guhura ku munsi nk'uyu nguyu tureba igice cya gatatu cy'intambara ya Satani ku isi. Nshimire abarimo w'amahoro Aime yatubwiye ngo shalom, Imana ibahe umugisha. Inyigisho ni nziza, ndabona Clement, Enoch Bizimana, Olivier Nshimirimana n'abandi benshi cyane. Jenny Rusagara, nawe ubutumwa bwawe humura rwose, Apostle araza kugusubiza, uze gukomeza kubana natwe. Mbashimire rero, mbararikire kuzongera guhura ku munsi nk'uyu nguyu twiga intambara ya Satani ku isi. Kandi nk'uko twabivuze, tuzareba intambara izarangira gute, umuntu yayirwanya ate cyangwa yayirwana ate. Twamaze kubona buri uyu muntu ari wese warudukurikiye ashobora guterwa akavuga ati umujenerali wanteye n'uyu nguyu. Iyo amaze kumenya umuntu waguteye, ushaka no kumenya uko wamurwanya cyangwa wamwirinda. Reka Apostle ngusabe udushyire imbere y'Imana. Mana ndagushimiye, urakoze kuduha ijoro ryiza, ukaduha umugisha kuba twiriweho tugiye kandi kuraraho, uko waturinze ukarinda n'igihugu cyose cy'u Rwanda n'abagituye. Uwiteka ndagusabye iri joro naryo turinde, kandi urinde n'igihugu cyose cy'u Rwanda. Ndasenya imbaraga z'umwijima ziva kuri Satani, yaba amadayimoni yo mu kirere akoresha n'ayo ku butaka n'ari kuzimu, tuyafungiye yose hamwe. Icyo batinya ni kimwe, ni izina rya Yesu n'amaraso ya Yesu. Ndabyohereje ngo bibatwike aho bari hose,
rekura abana b'Imana aho bari hose mu ngo zabo, rekura abari muri iki gihugu cy'u Rwanda. Amaraso tuyagotesheje frontiere zose z'u Rwanda, aba badayimoni ntibakabone ikibanza habe n'inzira muri iki gihugu. Abantu babeho mu mahoro, abantu babe mu bwiza bw'Imana, itorero rigira imbaraga rihagarare mu bwiza bw'Imana, abantu babashe guhinduka, birindiye imyuka mibi n'izi mbaraga zose z'abadayimoni zirwanira ku isi no mu kirere zirwanya abana b'Imana. Urakoze ko waduhaye indwara, Yesu yaranesheje ntawe uzatunesha, kandi Kristo twaguhaye intebe muri iki gihugu cyakivogera namba. Dufite Imana ishobora byose. Rinda abantu bose abaterwaga n'imyuka mibi, ndavuze ngo birangirane n'iri joro. Imbaraga y'Imana, amaraso y'Yesu ku marembo yabo abakingire kandi abarinde. Heza umugisha badukurikiye bose n'abazumva ubutumwa, ubwiza bw'Imana bubarinde. Uzabakorera ibitangaza, imyuka ibibagirwe, barindwe bikomeye. Heza umugisha authentique n'abayikoramo bose n'abayobozi bayo bose. Urakoze kuturaza amahoro no kuraza amahoro igihugu cyose mu biganza bya Kristo. Uzaba utugiriye neza kurinda abaturage bose b'igihugu n'abayobozi bacu bose uko bangana, ubaturindire mu mbaraga z'Imana. Ni mu izina rya Yesu umwami wacu tubisenze. Amen. Apostle mwakoze cyane. Imana ibaho umugisha namwe. Murakoze namwe mwese mwakomeje kubana natwe, ndabashimiye. Imana ikomeze kubana namwe. Nari Christian Abayisenga, nshimire ku buhanga bw'ibyuma Eric tuyishimire, ndetse na mu Rwanashyaka Logique na Kabanda Jean Dodier waruhagarariye itsinda ry'abatekinisiye badufashe kugira ngo bigende neza. Shalom.